Twongeye gusuhuza. Twongeye gusuhuza ukurikiranye Daily Deeds. Ku bakunzi bacu bakurikira ibiganiro byacu, udukuru twacu dusekeje kandi twiza, turimo inyigisho, Tunyigisha. twigisha, turabasuhuje cyane. Twibutsa nawe utarakora subscribe kugira ngo ube wakora subscribe, kugira ngo ujye ukurikira ibiganiro byacu bya buri munsi uko tugenda uko tubishyira. tugenda tubishyiraho. Dufatikanye, udufashe natwe tugufashe. Tugufashe. Uyu munsi rero, buriya ibyuma by'abazungu birihuta. Birirukanka cyane. Numvaga muri Suwede iri kote ritazavayo ngo uyu munsi ribe ryatugezeho. Ni amasaha n'iminota mike kuba katugezeho. Ariko ubundi iyo azira rimwe, Noruveje, Suwede, ntari buzire rimwe. Oya, humura, hari akandi numvishe ngo bashaka kutugezaho. Hari n'akandi. Ariko abakunzi bacu, diaspora, buriya urukundo mudufitiye turarukunda. Urukundo mudufitiye murukomeze gutyo. Murukomeze uko nguko, ni ukuri. Uno munsi rero hari abiri. Nyafitiye amatsiko nte. Hari abiri y'ikiganiro, kwiganirira, gusuka. Buriya ngo na kera ku bw'abami abiri yarubahwaga. Akubahwa. Kandi n'ubu abiri aba agomba kubahwa. Ariko twibukiranyije neza, burya hari inkuru wigeze kuma ngo y'umugabo wasukaga cyane akajya gusukira n'ibwami. Ntayo Nzigiye. wibuka? Nzigiye. Ye. Nzigiye, noneho abiri ye Buriya yari umusutsi. Abiri ye ngo yanatumye agira gutya. Agira atya abariyeho Sabuhoro nawe azira inkuru rekerayo. Nayibariye umuntu arambwira ati ariko Sabuhoro yazize ubusa. Sabuhoro hari ahantu yarahuritse. Bwa ni bya bindi ngo hari abantu bakora ibintu bikitirirwa abandi. Abandi. Sabuhoro rero ngo abagabo bararya imbwa zikishyura, ntabwo tubigarukaho. Komeza. Uno munsi rero tugiye byahozeho. kwiganira abiri. Abiri buriya ngo si forode. Si forode. Abiri si forode. Kandi akagira igicumbi cyayo. Ariko tutaranayivuga menshi, shimira. Mbanze nshimira abantu mbere na mbere badukurikira, nshimira abakunzi bacu guturuka mu nce zitandukanye, diaspora. Iyo utayivuga ubu nibyo nari ntegereje. Diaspora itarimo Abarundi ariko. Abarundi se ni abadiaspora? Ni abadiaspora. Ntuzongere kumbwira Abarundi. Njye Abarundi ni abadiaspora. Abarundi? Cyane. Ariko haba hari Abarundi badukurikira? Cyane, se si bahari? Ariko nka perezida w'Uburundi azi Icyongereza. Ejo bundi numvise sha, hari umuvandimwe bajyaga baseka ngo Icyongereza cye ngo ni nta kigenda, ngo Icyongereza cye ngo kiri hasi, ngo yagiye ngo ku isoko ngo ahantu. Ariko uriya muvandimwe nanjye buriya yaransekeje. Umuvandimwe aka gakuru, ariko reka tugasangize n'abantu badukurikiye. Babwire. Umuvandimwe abe yarize atandatu yisumbuye, ayahagazeho, ajya ahantu ku isoko. Ageze ku isoko asanga umunyamahanga ari aho ngaho yaje kugura igitoki, ahagarara hirya. Noneho ababyeyi, ariko umunyamahanga akabashaka ikiro, akabashaka iseri ry'igitoki nyine, kwa kundi bagira gutya. Umuhungu ahagaze ku ruhande, ababyeyi birabayobera. Se. Abakecuru ati: "Se ari kutubwira ibiki?" Noneho abakecuru uko bari bafite principe yabo, bakavuga ati: "Ntabwo dutanga iseri, turatanga igitoki igitoki cyose." Cyuzuye. Maze ubundi umuvandimwe ngo ahagere asanga abakecuru bari kugira ngo iseri wapi. Baguyemo gutya. Umuhungu arahageze. Ati Akimara kuhagera ati: "Se ahantu habaye iki?" Barangije abakecuru bati: "Byatuyobeye," ati: "Ariko iseri wapi?" Nuko arahagera biba biramuyobeye. Se turabigenza dute? Bati: "Se warize?" Ati narize. Ati narize, wa musore wari winyuriye. Wa musore wari winyuriyeho. Ati se wamudufashije? Wamudufashije tukagira. Umuhungu, ninkubwira ikintu yakoze, biragutangaza. Yahise afata umunyamahanga, ati igitoki, igitoki wapi. Abamufashe ukuboko, aramusohora, amugejeje hanze y'isoko ngo Ubundi ko yakemuye ikibazo. Umuhungu wanjye, nanjye nari ndaho hirya, narasetse. We ikibazo ukuntu ayikemuye, yavuze ati ndabona rero igitoki hano Ubundi abagifite ntibari bubashe kugurisha, kandi nanjye simfite kuba nagufasha kugira ngo ube wakigura. Ukigure. Ahubwo afazari Itaha, va mu nzira witahe. Va mu nzira witahire, ujye kugurira aho wari usanzwe ugurira. Niko yanzuye. We nuko yanzuye. Iyo nkuru yabayeho. Yabayeho. Iyo nkuru yabayeho, ni inkuru yabayeho. Yabayeho, yabayeho. Umusore w'Umunyarwanda. Umusore w'Umunyarwanda. Anyuze mu isoko. Wanyuze mu isoko ahantu yize amashuri atandatu yisumbuye. Komeza mbwira ibya wa perezida rero. Perezida w'u Burundi rero, perezida w'u Burundi afite Icyongereza. Ako kavido baze kukareba, uze kugashenga kuri Instagram yawe. Ariko Bakareba. abantu bamfollowinga kuri Instagram, Urumva? muze kureba akavido nibo basharinge. Perezida w'u Burundi azi Icyongereza. Ariko Icyongereza. Ariko buriya ngo mu Burundi bagira amategeko yabo. Buriya ngo mu Burundi mu kibuga, iyo uteye baro ugakubita poto, bahita babara igitego. N'uwo muhanda uba wageze wo gukubita poto, nta kuba utagize igitego, bahita bakikubarira. Iwabo bo niko babigenza. Gusa Abarundi bagira umwihariko. Njyewe buriya igice kimwe ndabakunda pe. Ndabakunda. Bakagira ibiremwa. Ibiremwa se gutya, urabakunda ubuzima bwiza. Ariko reka nkubwire shara, nta muntu udakunda ubuzima bwiza, man. Ariko bo nyine ubundi hari Abagande, Abarundi, sinzi n'abandi bantu bakunda ikintu bita umuryoshyo. Niwo mwihariko wabo. Urumva? Ntabwo nari. Ariko nibutse akandi gasitori ka kera, man. Akandi gasitori ka kera. Umupeti, hari umupeti nzi, umupeti bamuhaye amafaranga 3000. Urabona man, abantu bize mu rwunge rw'amashuri Urwunge barabizi. rw'amashuri. Urwunge rw'amashuri GS. GS, groupe scolaire. Groupe scolaire, mu rwunge rw'amashuri. Urumva, ni uko umwana Barabizi. Barabizi. Primaire, noneho umwana, man, reba twa dukapu twa Arsenal tw'udushumi. Ikayi wayitwaragamo kane kaba yipfunyaritse gutya, ikaba yacitse. Igihembwe kirangiye rero, ikindi kigiye gutangira, bamuha amafaranga 3000, bati genda ugure amakayi. Ugure amakayi iyo uzakoresha. Niyo uzakoresha muri iki gihembwe. Umuhungu aba aragiye. Nkamare kugenda, ageze mu nzira yakubitanye n'indobo y'ibiraha. Buriya ngo ntimuzavuge ngo abakobwa nibo bakunda ibiraha, yari umuhungu. Hari n'abahungu bameze batyo. Ariko nanjye buriya ku kiraha Uraroze. nsya nanzitse. Ubutaha ngomba kukikuzanira. Urumva? Nuko arangije abakubitanye n'indobo y'ibiraha, abariye bitatu. Yumva inzoka iracyabishaka, abariye bitanu. Ubwo haba hari akana hari aba ari kwemeza muri iyo minsi. Avuga ati- Akano kana Komeza. naho kaba gaciyeho. Ati baguhesha Vayo. Ngwino. Ntukagenda utariye. Ntukagenda utariye wageze. Kandi ayo mafaranga Ni ay'amakaye. utangiye kugura abagenda. Aba aramuguriye. Amajije kumugurira, umwana ararya, haba haciyeho n'ikinywanya. Ati sha, uri ikinywanya, ejo bundi waragize nishe umuzungu, nishe umuzungu. Rya nawe, rya. Gute wacaho? Ni gute wacaho ku nshuti iri kurya nturye? Fata icyo kurya. Ibintu ni ibishakwa. Akira. Ibintu biriho. Aba arariye. Umuhungu yicuye abona asigaranye 400. Mu 3000. Mu 3000. Ubwo byari 2000 nka za hari kera, amafaranga agifite agaciro muri Amafaranga make. agifite agaciro. Abona ni ikayi ya Musana yaguraga 100. Harya? Musana ntayo uzi? Ndayibona. Kandi bari bambwiye ngo gureho ibishishwa bikomeye y'abakinnyi kugira ngo kugira atazasaza vuba bitewe atazasaza n'igikapu vuba, cya bitewe Arsenal n'igikapu cya Arsenal cy'agashumi kamwe yahekaga. Ndakumva. Nuko arangije aravuga ati: "Noneho baranyica, dore ko nigenje." Aba aragiye, ariko akaba yari afite ya yandi yendaga gusaza. Arangije aba aragiye, abaguza amakaye atatu. Aguze atatu, ati: "Dore ukuntu ngiye kubigenza, agakapu ngiye kuba nkajugunye, imwe ndayishyira imbere, indi nyishyira inyuma, zitangatange za zindi zishaje." Arangije akajya ayafata gutya. Ubwo Akanyuraho. Kugira ibyago abaciye kuri papa we, atari kose: "Ngwino hano." Tuvuga nkubaze. "Amakaye waguze arihe?" Ati: "Se singaya arihe?" Ati: "Si ngiyi, si dore, si ngiyi. Kunyereka imbere ukanyereka ari inyuma, ko utanyereka hagati?" Ati: "Ariko nyine icyo ni ikigaragaza ko no hagati nayo arimo, nayo ari mashyashya." Ni mashya. Ati: "Do dore hano, do." Ntabwo uhabona. Ntabwo uhabona. Umubyeyi nawe kandi ubwo yari Umubyeyi yamunyujijemo nawe ijisho. yamunyujejemo Avuga ati, ijisho. "Sha, ibyo wigira ni ibiki?" Ati: "Zana hano." Akireba ku ya kabiri asanga acitse igishishwa cy'inyuma. Iya gatatu, uzi ikintu namukubise? Wari wabona runo rukoma? Urukoma urufata ukaruca, ugakuraho bya bishishwa byo ku ruhande. Bakitaga ikivovo. Ikivovo kiraryana nyamuneka. Ikivovo cy'insina. Ikivovo kiraryana nyamuneka. Bakigukubita kirimo amazi, uko bagenda bakigukubita amazi agenda ashiraho, hagasigara ibishishingwa. Igishishingwa hari igihe ashobora kugikubita hano kikaza kikizengurutsa Ngo abacakara barakubiswe, ikivovo cyari gikabije ngo iki? Umuhungu baramukubise, yamaze icyumweru aryama yubitse inda. Ameze uko? Ameze uko. Urumva? Ni aya abiri. Tugushimire wowe wadukurikiye. Gusa tutibagiwe inama z'uwo mwana. Wa mwana we, wa mwana we Uwo muntu udukurikiye. yakoze ibintu bizima se? Oya. Ntabwo byari bizima. Wa mwana we udukurikiye, nibaguha amafaranga yo kugura amakayi, Icyo ugomba gukora. Ababyeyi ariko bamenye ubwenge. Hari uburyo ry'umwana amafaranga Ndajya kuyizanira. Hanze hari Radiant, ariko ye waribonye. Koze Radiant. Abana nibo bari gucucuma inzoga. Buriya nta musaza ukinywa inzoga, abana inzoga basemereye nabi. Usanga urubyiruko rwinshi rufite inshuti z'abasaza kandi bahuriye ku gacupa. Abasaza. Ubu ngo njyewe ngo ngendana ngo Abasaza. n'abantu bakuze, ngo hari ibyo ngo baba banyigisha, ngo buriya ngo ushaka kumenya Afite imyaka ubwenge. ingahe? 14. Ugendana n'umusaza wa 60 ufite imyaka 14. Baguhereza udufaranga gute? Ariko uyu musaza ari umuntu muzima yamugeza kure, ariko ikibazo ni uko bose Ikibazo baba nawe baba bahujwe n'icupa. Ni agacupa. Turagushimiye wa Turagushimiye. mwana we uya. Tuba tugira inama wa mwana. Oya, umwana yumvishe byanga bikunda. Buriya nzaguha n'abiri y'umwana bahaye minerval, akayikoramo bidi ya chéri. Uzayambwira. Turagushimiye. Turagushimiye cyane wowe ukomeza kudukurikira, nagushimiye. Nshimira diaspora. Diaspora rwose. Riracyarimo agahumuro k'ubushyashya n'irishya. Bashaka mu ndege. Siko ari guhumuraho parufe ya shoferi. Oya. Ya pilote. Pilote. Ariko sha, kugendera mu modoka sha, turabashimiye. Amahoro, amahoro, Imana ibarinde. Wibuke gukora like, share, subscribe kandi na comment niba byakuryoheye, kugira ngo tujye dukomezanya, dufatikanye, buriya no gufashikanya. Cyane, kandi tunabarekera izindi nkuru Izi zirahari abiri. Abiri. Nakuvuga ko abiri atari forode. Si forode, kandi igicumbi cyayo. Turagushimiye. Urakoze cyane.